watangije gutanga ni Imana. Isoko yo gutanga, inkomoko yo gutanga biva ku Imana. Umuntu wazanye ibintu byo gutanga ni Imana. Abindi bisobanuro tugire ngo twabisanzeho byazanwe n'Imana. Imana ni yizi gutanga icyarico. Agakiza mubona dufite kavuye mu cimana yagize gute yatanze. Kuri ibi byishimo mubona uyu munezero tugira no kugutamba ibi bintu byose bavuze biva mu cimana yagize gute yatanze. Tabindi bisobanuro na umuntu nakubaza uzavuga ute se kuko ukunda gutanga Imana ureke nkwereke Bibiliya iravuga ngo Imana iba muri twebwe nimbi iba muri twe ese tusa tugorwa gute no gutanga Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa. Duhe imbaraga dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire. Kubwo gucungura umwanya, dusoma ijambo ry'Imana. Abaroma ibice 8 murongo wa 32. N'ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana ibice 3 n'umurongo. Bice 3 n'umurongo wa 16. Nanjye ndabakiriye mwese naringiye kukibagirwa murakaze Imana ibaheze umugisha kubwo ijambo ry'Imana nubwo mwa babakiriye nanjye ndabakiriye nongereye kwakira umushumba kuva muri Zion ubwo tubaye nk'ababiri urakaze Imana iguhe umugisha nakiriye madame nawe tetwazanye ariko nyine yagize ngumwetaho yaciye agira inyota yo kuza nawe ngo haye kazi urakaze Imana iguhe umugisha hanyuma rero reka wa musomyi wacu asome hanyuma nigishe ndeke kubwiriza nigishe ndigisha uyu mugoroba ngerageze gusobanura ibintu kandi niba ngombwa ndabaza kandi mu byihanganire naje ari ku mutima wambwiye ndabaza ibibazo bimwe bisa naho bigoye ariko ndabibaza kandi uwo mbaza akamererwa nabi amererwe nabi ariko nzoba namubajije sino bankibiretse kandi byaje soma rero abaroma ibice 8 eh murongo wa 32 mbese ubwo itimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese eh izaburite kumuduhana n'ibindi byose zaburite kumuduhanana n'ibindi byose butumwa bwisa bwa Yohana icyanditswe abantu bazi mu mutwe no mu mutima muri Sante Sikuru nico twageze duheraho nabantu batari bashoboye kwigisha nico bageze bigisha kicyanditswe nico cya mbere cyareza abantu benshi kabisa wenda abantu bubu nyine batazaza abaje muri Sante Sikuru isigaye yaragoye ntibokimenya ariko abantu bose babaye muri nane hasome rero 3:16 Yohana kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho amen amen Imana iracyafite ngo ubundi buryo iki kintu nacyo cyafite ubundi buryo nabyumvise kabisa hariho ibyari bisa n'ibyakwamye namenye ko ifite ubundi buryo kandi iri somo aho nzoritegurira iri ngiye ngo nzankunda nyine umuntu avuge teme gusa maze nisingire aho nzayitegurira karyongera karyagura uzahura nanjye ndifite ntazoroherwa tuge kuganira ijambo nsobanura gutanga icyaricyo kandi nditugiye gutanga uyu munsi ariko ngiye gusobanura ijambo gutanga ndi manukane ndiye isaho rigomba kugera
gutanga cyabaye ikibazo kandi cyabaye ikibazo kugitahura no kugisobanukirwa abantu kubera kutamenya impamvu batanga bigenda bibagora bakabyita kutariko nagiri umugisha wo kumenya icyo kindi cyane kandi Bibiliya izisobanura kandi nda tawovangira Bibiliya kababazo n'uburyo sa twemera geography na histoire uburyo izivuga ariko ndi twemere Bibiliya ukwivuga ngwibuye rya ngwigufuka rya mbere uko twagaze twiga ngo ryabonetse muri ese ni all the way nibari ndagira ngo ninka ko nimba ntihenze kandi tukama twemera nta wagezeyo gusaba bitubwiye ngo niho ryabonetse bwacye bagahindura ngo hariho handi ryabonetse risumbi ryo ngiryo umva birahindutse Bibiliya ndizihinduka ndagenda mbazi bibazo mbisubiza gutanga bivahi byatangijwe nande Nimba tuvuga gutanga ese nitwe tubiremye nitwe twabizanye byavuye Kubera iki bikugora kubera iki bikuremerera turabimenye ngiye kubikubwira Mushumba amaze gushima ningaho atubwiye ngo nuko mugende muruhuke turuhuke Turuhuke gute Iyo tutaruhutse Turuhuke duhombe Ariko none igitangaza n'ukuri Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane cyane ga Bibiliya ndiza ndizi oya hari gihe tuvuga umuntu akongera bakavuga batari ko nawe yakabije Bibiliya ndizi kabye yakunza bari mu isi cyane muri kembabazi yihekeraho igaca kakarongo tuba tumeze uko tumeze igisubizo ni oya tagakiza aya mahoro ndi tuba tuyafite umunezero ntawo nta kintu na kimwe kiba cyarabaye ni umva umuntu arakubwira ngo aragukunda cyane cyane akongeraho cyane hategezwa kuba ikindi gikurikira ngo arangize aravuga nyuma ya cyane kandi umuntu akubwiye ngo aragukunda cyane hari ikindi mu bundi mu buryo busanzwe hari kirenza mu yeme tabahekeje Oh yeah. Hari gere rero umuntu ashobora kuvuga twebwe rero umuntu abahagaza bakagira ngo none arasabye ngo buri yari isabye reka da ikindi bibiri ivuga ndikize kinje risoni kukivuga pepe ucyumva neza ucyumva nabi ukirambura ugicamo ndangorane ngira gusa menye ko bibiliya niko ivuga kuko imana yakunza bari mu isi cyane warurimo ngwirangize ibona cyane ni ntoya iratanga nuvuga ngo ukunda Calvary itorero Calvary ukavuga inshuro 45 udatanga ni kinyoma sinsabye ibyo mfite birahagije kandi n'ibindi Imana izabisana ariko ikize cyerekana urukundo rurangize n'uguha no gutanga nimba usubwira umuntu ngo uramukunda cyane cyane ukongera cyane nta kindi uramuha uzoyigabanya iyo cyane uyikureho uvuge ngo ndagukunda C'est biblique. Kandi ndabitinya. No kwita inshuti. Ariko kumwe aho ndagukunda cyane. Cyo bari kibazo. Watangije gutanga n'Imana.
isoko yo gutanga inkomoko yo gutanga biva ku mana umuntu wazanye ibintu byo gutanga ni mana abindi bisobanuro tugire ngo twabisanzeho byazanwe ni mana imana niyizi gutanga icarico agakiza mubona dufite kavuye mu cimana yagize gute yatanze kuri ibi byishimo mubona uyu munezero tugira nuko gutamba ibi bintu byose bavuze biva mu cimana yagize gute yatanze tabindi bisobanuro nta umuntu nakubaza uzavuga gute se kuko ukunda gutanga imana ureke nkwereke bibiliya iravuga ngo imana iba muri twebwe nimba iba muri twe ese tusatugorwa gute no gutanga se ko birumvikana cyo cyari kibazo cya mbere kandi kirasobanutse siko bimeze cyakabiri twanabigezeho ibyo dutunze ibyo tuzadutangaho ni ibyande ibyo tuzadutangaho ni ibyande ni ibyawe ukugira ibintu wewe tika dusome bibiliya biriya byose murabona urusengero buryo rusane kandi ko baradushimira umushumba yavuze ati ibintu mwakozeho byanyu mubikuye cisena kara dushimira ngo twakoze ku byacu hari byo tugira mpanga mwanyu teka dusome biriya mwumva haba namba ndi tugira haba nakangana gutya kubitahura ni kintu gisabye imitekerereze yo ku rwego rwo hejuru gutahura ibyo kandi bibiliya ni byo bivuga umva dusoma ibyanditswe mutangare yobo igice cya mbere 21 igice cya mbere umurongo wa 21 birababaje kwiyitirira ibintu atari ibyawe biteye agahinda n'umubabaro wobitekereza ngawe soma nshuti yanjye navuye mu nda ya mama nambaye ubusa gute navuye mu nda ya mama nambaye ubusa aho nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye mwumve ibi bintu bibiri uko bimeze navuye mu nda ya mama ntacyo naza nta kintu na kimwe turaza kureba rero none si byo dufite bivahe niba aho biva twabyihitirira twavuye ngo mu nda za ba mama ntacyo dufite kandi ntituzagusubirayo tuzasubira ntacyo dufite kwe suku nabayobozi nabategetse uriya mushumba yabivuze iya hari abantu bavuga ubuzima baciyemo ukibaza kumva nyine biraremere ntibyorushe ariko hari ibyo wazanye wewe soma bibiliya wumve ingoma ya mbere 29:12 twihute vuba vuba 12 ubutunzi n'icyubahiro niwe biturukaho ubutunzi n'icyubahiro bigira gute niwe biturukaho kandi niwe utegeka byose mukoko kwawe mana harimo ububasha n'imbaraga komeza kandi kogeza no guhesha bose imbaraga biri mu butware bwawe komeza nuko rero mana yacu turagushima dusinga izina ryawe ry'icyubahiro ariko nkanje ndinde n'abantu banje byatuma dushobora gutura tubikunze dutyo rwose uko byose ari wowe biturukaho aho kandi byawe akaba ari byo tuguhayeho itonde rero nako kantu nari nshaka ese amasomo yiga hejuru y'ibiti ni bayita gute hari botanique ok
harabantu baba rakomeje na niyo nzira ya botanike bo bakagenda bakazaja kugera nko kuri kaminuza murahari eh ndavuze ngo cyane murahari eh eh tawundi ndore urebe ko abantu ko navuze ngo ndabaza kera baratinye murahari sino baza pasteri gasi no mwaza nari nshatse ngo mbaze undi muntu icyo nari ndaze kuvuga niki ni kibazo cyoroheje gusa nari ngise ngo mbaze umuntu wize akigirano mu Rwanda atubwire ubwoko 20 by'ibiti atubwire ubwoko 20 by'ibyatsi tawo Bibiliya ese turi kumwe twavuga ngo amen Salomo yari yuzuye ubwenge yashyiye imigani ngo 3000 aririmba indirimbo 3000 yarazi ubwoko bw'igiti cyose igiti cyose yarazi izina ryacyo icyatsi cyose yarazi izina ryacyo ikintu gitangaje urebe nawe yari umutunzi Bibiliya iravuga ngo repa y'umunsi umwe yageze abaga inka 30 inka 30 zo kurya agatema guri ngamirongo 3 ibirungo zikaba ngo inkoko bibiliya igiswariza ngo kuko biraidadi inkoko zidafite umubare iyo waguze umwe imwe gusuzo sara ngo waguze inkoko ngo yusake sake sina na nuwo wayihaye ukagenda umuvuga turazana ikinyita cinka munzu turagura naba nikinyita cihene turakizana No, no, ubito kundi ukibyorosha ngo warazamuzamuka he. Salomo yari yanamenye ishambo amenya yuko ibyo afite ataribye. Aravuga ngo jewe n'abantu banje twariki kugira ngo tugutangire n'umutima ukunze. Aravuga ngo data ngo ibyawe nibyo tusubiye kuguhaho. Ese birumvikanye? Ibyo ufite si ibyawe. Nibyo uzutanga si ibyawe. Uzukora ku by'Imana wamara ugasubira ukabitangaho nayo mpamvu uriya mwanditsi yavuze ngo uko waje nta kintu ufite ni kuzasubirayo ntacu janye narababwiye ndi kera ariko nanjye si kera cyane ariko bamuze barahanga nta muntu wageze apfa yageze apfa bagafata n'imyenda yiwe yose bakayimushingura siko byageze bigenda kuvuga ngo barasiga n'akantu kose kamwerekana aho ubu nofa imyenda afite ngo baze kwihanda n'ubwenge abantu bagize bahamba ahubwo ni ugupanga uburyo itangwa uburyo igaburwa ikambarwa kandi mu buryo bwiza Nicyo gituma uriya muririmbyi yahishuri waravuga ngo ibyo ntunze nanje ubwanje uriya muririmbyi yari yuzuye umwuka we aravuga ngo ibyo ntunze nanje ubwanje sema amen nibyo uwo mucongozi kwiyitirira ibintu ubuhaye ubesha kwiyitirira ibintu ubuhaye ubesha n'abandi kwiyitirira ibintu uzasiga umurage w'ikinyoma ubesha abana ngo ni ibyabo si ibyabo ni iby'Imana som aba korindo rwandiko Paul yandika abakorindo ba mbere wumve ibice binene murongo wa 7 ihute iramve kuriri ibice bine n'umurongo wa 7 aba urwandiko Paul yandika abakorindo ba mbere ibice bine n'umurongo wa 7 mbese ninde batandukanije nabandi ninde wo gutandukanije nabandi kandi cyo mufite mutahawe ese cyo ufite utahawe niki ariko niba mwaragihawe niba mwaragihawe niki gituma mwirata kuko mwirata ngabataragihawe mureke mbabwire imodoka umuntu yahawe ni nziza pe ni nziza rwose ariko imodoka umuntu yaguze ni igitangaza
imodoka umuntu yahawe ni nziza rwose uwo yikandagira ariko wazi uyikandagira nyine ukavuga ati Imana yaranibutse ko narayihawe ariko nta kindi kintu kiryoshe k'imodoka waguze ukuntu ariko uzi ukuntu kwiyitirira ibintu bitari byawe kubimenya nibwo buze Duwiwe nawe duwanje aranzi nagenda muzi kubimenya nibwo buze Sama ora dash kumenya iryo banga kumenya yuko ibyo ufite atari byawe ari by'Imana nta mwanya twotwara mu gihe cyo gukorera Imana ndibo nta mwanya twurinda dutera za haleluya tibona dushimira inshuro ebyiri eshatu gushima nubwo ari byiza ariko kandi ubimenye neza ukamenya ko ibyo ufite si byawe ukoze kubitari byawe uwabiguhaye ni usubiye go piroroshe niki ufite utahawe niki none nimba warabihawe kuki wirata ko utarabihawe muze gusoma Timoteo wa mbere ibice bitandatu n'umurongo wa 17 ugeza ku 19 aho ntitwasoma tuje ku kibazo cya gatatu ibyacu ni ibihe nimba ibi bitabaye ibyacu ibyo dufite ese ibyacu ni ibihe ese ibyo tugomba kwiyitirira ni ibihe ukore uhembwe amafaranga na inzira aho imodoka iraho n'ibindi sibya none sibyacu ni ibihe abakorinto bakabiri urwandiko rwa Pawulo yandika abakorinto bakabiri ibice ibice 9 n'umurongo wa 7 umuntu wese atange nkuko abigambiriye mu mutima we ati nubakanda dahatwa kuko Imana ikunda utanga nezerewe abigaratia ibice 6 n'umurongo wa 7 hasome naho nimuyobe Imana ntinegurizwa izuru kuko ibyo umuntu abiba ari byo azasarura rekera gutya ikingira ngo nigeze no gusubira kukivuga reka nkigaruke kugira ngo manuke nihute nje ko aho twari tugeze ubundi ibyo umuntu ni byo atanga ubutunzi bwawe nyayo ni ugutanga nigeze kubabwira rimwe ndababwira ngo kuva mu 2013 biragoye nyine ariko Imana yarabimpaye numva ndabishoboye kuva 2013 nize kuza ntanga nagiye nsenga rimwe nkibaza ngo ise ningera mu ijuru nzasanga yiki ndabyiga umare kubyiga mfata umwanzuro wo kuzoza niga ko mwaka ico natanze ndabyandika kuva 2013 kugeza ubu nzanandika buri mwaka wose kagenda ndeba umwaka nakozemo ibyo natanze kareba ibiri kuri konte kareba nibiri kuri konte yo mwijuru niko napanze kuva 2013 kugaza uyu munsi wa none kandi ntabwo ndarangiza umwaka amafaranga imba natanze ntazangana nari kuri konte never tangana ni principe nihaye ndavuga ndi sinzirwa nibaza mwijuru ngo se byagenze gute ayo natanze kuva mu kwezi kwa mbere no kugeza ubunyi ubu tangana nayo mfite kandi nzangenda ndwana buri mwaka kugira ngo ndebe niba ku mwaka natanze miliyoni 2
ngerageza ngo ndebe ko ngira nka miliyoni ebyiri n'igice cyangwa na magana abiri cyangwa n'ijana mwijuru ku bintu byo gutanga byo gufasha abantu ubungubu nkeretse nashaje ariko ubu ngifite ubwenge sinzibaza ngo ese nabibyiki oya nzamyandika ndabizi aya singuru ushaka akagira bati nawe akunda amakuru uze ndabiguha hano neza ndabifite aho ngeze ubu nyine mu kwezi kwa gatandatu kubera iki namenye ko ibyo ntanga nibyo byanje sindagira ibintu amafaranga menshi yo kubaka nk'amazu ariko nza nibwira ko ninubaka imwe kabona andi mafaranga nzotanga indi imwe ngende mbiresheshe ntazaza gusanga mfite eshatu hano ningera mu ijuru n'ifaranga zinzi imwe ntazo ziriyo nzabipima kuko nzambihudumiya kandi nzanareba nzubaka akazu kabayabaye nyine ko kuzarangiriza mu buzima ko ndazayituraho nzayivaho kubaka se izaza kungwaho sema amen. Nibyo tuze tubeshanya njyewe sindemezanya n'umuntu ufite umutungo wa miliyoni nga mirongo itatu mirongo ine ariko ugize karikire ukareba nawe wenyine ukisuzuma ugasanga nturatanga miliyoni mirongo itanu kubuze gukorera Imana none se bigenze ubyumva gute wewe wa musaza ati uri mu kuvuga ngo mu ijuru ngo ntiwanya turebe ko udafite icyangombwa cy'ubutaka ntacyo mfite njyewe nabonye ko mu ijuru ari iwacu kandi ntacyo ndagira biroroshye njye kubyikiriza Imana ndiza yita kuri ibi Imana ireba ikurikirana ijambo uko turivuga biriya yavuze ngo icyo wabise nicyo uzagira gute nicyo uzosarura n'ubu umutwe wanje mu mitekerereze yanjye sindasingira neza n'ibi bintu tuzobisiga ku isi sindabisingira neza ni ukuri hazabiyo ntekereza nareba umuntu yubatse etaje eshatu enye nkabona yazubatse gutyo abantu bagowe bafite ibibazo kibaze se tuzabisiga koko umushumba yo kubaka etaje zitatu ya gatatu ya kane agasubira agafatira iyindi hariho abantu sinabiko simvuze ngo bazabiko nje sinzabishobora sinabishobora zitatu zano ku isi nimara nzapfe barire nimara kurira nshike mu ijuru nsangeyo ko ndakirizwa n'udutara tumeze nka bushi ejo bundi hari umuntu yaje mu rugo yamazana amashati atatu uriya muzehera ko sinayamutumye sinangize mbona araje ngo buke nanje haze umwana ngo naje namufatane uyu wacu azanye atatu ngira Imana haza kunsura umwana umwe nyine utamerewe neza ndamaze shisha ufite amashati ateje ariko nari namubonye nyine ndanamuse nama ngende madame yabonye nsohoye gusa amashati ane nama nazana akazambwira ati se ntitwohaho n'undi banza ureke uyu nguyu niwe Imana yibutse nama namuha kubera uwo munsi nimugoroba umuntu yari yanzaniye amashati atatu nanje namafatane takira mbona asa n'ufashwe nakura ntiyamenye ibintu uko byabaye ariko nabonye asa n'uwasinze si byanje tuzoshe inama abakozi b'imana tujye inama abakristo birababaje uburyo tuzagira gutya impanda ve tukagira gutya tukaguruka kuguruka aho tuzaguruka nitumara dusiga ibintu bitagira umubare tubisiga hano ku isi twinjire mu ijuru ni ukuri tuzaja mu ijuru murabyizeye sinje kubabwira ngo tureke kubaka amazu tuyubake ariko tumenye niyo twatuje nareko nsoma none mu gitondo amakamba atanu tuzambara makamba atanu tuzambara reka kwirata si ibyawe muze gusoma Luka
ibice bitandatu mirongo itatu n'umunani Yeremiya ibice cumi n'abiri indwi n'umurongo wa cumi na rimwe nugira ngo abantu babone byanditswe Abakorosayi ibice bitatu umurongo wa mbere n'uwa kabiri Luka ibice bitandatu mirongo itatu n'umunani Yeremiya Luka gatandatu mirongo itatu n'umunani Yeremiya cumi na karindwi n'umurongo wa cumi na rimwe Abakorosayi ibice bitatu n'umurongo wa mbere n'umurongo wa kabiri Timubona mwebwe wabaza hano akakubaza telefone ufite wasanga warayiguze ibihumbi magana abiri ariko ufashe iminsi umaze turatanga amafaranga ageze ibihumbi magana abiri nguko turarera kurabona bazavamo kibazo cya kane nari mvuze ngo ibyacu nibyo dutanga nta muntu baravuga ibyo yasize dushake timubona ninkubita ikietaje umunsi napfuye ngapfa abana bazaza abavandimwe baze nibatange ikintu bazavuga ni igitabo nibamara gusoma ndi mu guharanira ngo ndebe umutungo nzasiga n'umutungo nzoba natanze barebe equivalence ese byagenze nzambabazwa n'iriya myaka yindi nakoze ntanditse ibyo nakoze ariko aho mfatiye reka nkomereza aho ngaho ntangorane bazavuga iyo myaka yindi uko bizaba byagenze nico ndi mu guharanira ntibazavuga amazu nasize nzayasiga nyine ntibazigera bavuga n'imodoka nasize ntibazayivuga ntibazaruha bavuga amafaranga ari kuri konti bazavuga bati pasteur mudaheranwa hari igitabo yasize cy'imirimo yakoze niyo tugiye gusoma timwumva ko ari byo byanje dushingiye abantu batatu hariya bari gutyo bakaza nkababwira nti mwebwe ariko ngira abadamu basaba bakunda gukora cyane pe na baragahesagirwa n'Imana baza abantu uzi kugurira umuntu bakamamugurira ibintu nkama mbabwira ngo mugure nka kurya k'umuntu wagurira umwana we nkaba ariko mugira ubu yari uwa mbere uwa kabiri n'uwundi nawe twa banye bamugurira ibintu bakaza babizana iwanje iwe ni nje wabaye uwo nguwo twari ko tureba n'ahandi tuje uwundi we yamye aza mu rugo n'ibintu n'amavalize n'amasafuriya n'ibiki byaje mu wanje tugiriranire neza tugira ubuntu umushumba nahaguruka akavuga ikibazo ngo ariko ngo ejo bundi ntiyavuze ngo wundi ngo none kandazanye undi wiwe se yaramubyaye n'agatima kabi wacecetse akagenda gumura n'abandi ukuze ubona abakristo akamagenda gumura abandi ngo kuriya ngo ntabona amenya nimba yaranashitse bayagwe ni wowe yashitsa ariko nigitangaza nuko ariko Imana ngo ndamenya ngo nimba yarashitse ariko turabizerwa yeme bantu b'Imana turiyifura turi inyangamugayo dukunda kuvugwa neza ukuye mwebwe n'Imana yonyine niyo dutinya he mwebwe sari cyo mutwaye umuntu ndiyoza akaba kubita igipindi yamara kuba kubita igipindi akigendera mwamenye iki ariko ikiremereye ni kiriri Imana ibihaye ibona ijisho ry'Imana niryo rikomeye mureke tuse dufashanya n'abakristo mwe uzi ubwenda ubwi ngiye mbibabwira uzi ubwenda uwo mwana w'umukobwa yari yaranze ngo ntazashakwa ngo ngwe se ninde uzamukorera ubukwe ntimukaza mwigungira iyitorero ririho ntukaza uza gukikiza ngo ugende udashatse ngo ndufite ngo ababye turabizi tuzi ibyabaye ja kwa mushumba nguriya mushumba jayo mubwira uti ndasimfite imbere n'inyuma simfite data simfite mama simfite umuntu uzankorera ubukwe jahari muzabwira ngo itorero ryabereye hehe kuguma kurira gusa kurarira mu myotsi kandi Imana yarasubije Imana yabahaye abashumba ibaha itorero kuraguma kurira iriya ngo ntiwamenye ibizagukorera ubukwe dore ngira itorero rya Yesu Kristo ntituhari sema amen ni rya jambo bari kwavuga ngo aracyariho iki ubundi buryo nitwe nitorero sema haleluya nicyo gituma Imana yadukijije yaduhaye kumenyana kugira ngo dufashe abatishoboye reka ngubuke ubukwe ni ibiki uzi ko ariwe abantu bicaye banze gushaka abafiyanse ngo si ibintu bazabikoreha ngo bizabiteye isoni ibiki bizatera isoni wayo usenga ng
nguyu mushumba simbabwiye nimba utaruza umutima wiwe n'umunyabuntu burenze sinje kumutaka ariko ndabizi ndabizi sina wabimbwiye ntana mu Kristo wahano wabi nabibwiwe n'umuntu wo kugisenya nagiye nje naje senda ndaza makuru naje nakoze iperereza umuntu duhuye gusa yamamumbwira aramumbwira aravuga aravuga ngo ikintu cyamuremereriye ngo ashaka ngo umuntu bakorane nawe ni umuntu uzukora ngo azaje kumubwira ari igisenyi ati iyo nshitse nimba ari miliyoni zibiri azatanga umwe naje ngatanga undi tugakemura ikibazo ndetse niko bizambera ati nuko aha tekisulema uko bambwiye niko nagize gute niko nabisanze hari umuntu uzuguteraga ibibazo n'ibibazo yanteraga ibibazo ubutese yarazi ko nanje nje kuvuga ibintu bitari bya politike by'amahimba ngo ndiko ndajengajenga niho mbona ifaranga mani bahumugisha ndabisirikana ndabizi mwanteretse urukundo